1959 habaye imidugararo abantu bagira ubwoba ariko duhungira hejuru y'imisozi abo utu duce twegereye akabebya n'umuhanga abenshi bahungiye mu misozi y'iwacu nyoye yazambuye imisozi yitegeye miremire aho ngaho twahungiye abasigaye mu rugo nukuvuga ngo nabatahirwaga no kuvuga ko ari abahutu baratekaga bakatuzanira ibyo turya iyo nkubiri rero y'amashyaka yaratandukanye ibitekerezo yenda nayo umuntu yavugaho gatoya Aporosoma niyo yazaga ku murongo wa mbere w'ubuhezanguni bushyira imbere ingoma y'abahutu gusa muri 59 haje icyo bitaga umusangiro abahutu biraraga mu nka z'abatutsi ku musozi zirisha bagatoranyamo inziza bakazitsindaho bakagabana inyama ntawavugaga ntawahanaga nta mututsi w'inaha wabaga ataragabiye abahutu niburi 10 nta muhutu w'inaha ngaha warukize wabaga ataragabiranye n'umututsi barashyingiranaga barabyaranaga mu mandwa cyangwa se mu batisimu ndibuka muri 59 nko mu kwezi kwa 12 nibwo bwa mbere nabonye indege yitwa Kajugujugu yazanye impapuro yagendaga ijugunya ahangaha hose impapuro zo kwamagana umwami zo gushyigikira Parmehutu yari twawe n'umuzungu ngo bitaga Bwana Rusi sinzi ubwoko bwe sinzi igihugu akomokamo nonyine bibutse ikintu kimwe cy'ukubumwe bw'abanyanduga n'abanyamayaga bwashengwe n'inda nini bwashengwe n'ibyo bitaga uwo musangiro bwasengwe no gushaka kurya iby'abandi n'ibindi bantu muri hano murakomere ku bumwe bw'abanyarwanda nubwo amateka y'amacakubiri muri iki gihugu yatangiye kera ntabwo abanyarwanda bayitabiriye uwo mwanya yewe ndetse tunagiye no kuri urwo rushyi rw'itariki ngira ngo 2 z'ukwezi kwa 10 uwo mbonye umutwa wari sushefu ku Ndiza agakubitirwa mu by'Imana induru yarakwiriye amarangara yose abatutsi baratangira baratwikirwa abandi baricwa abandi baramenenga n'abarahunga ariko bigitangira ntabwo byageze muri aka gace muri aka karere kacu turimo ahubwo ndetse 59 wasangaga abahutu n'abatutsi bari batuye ndajya mvuga amazina y'imisozi yenda hano hari abantu bahazi abari batuye uhereye ahantu bita Imusumba mu Gitare Nyarubaka bari muri Kamonyi ukagera za Gisangana Mbuye muri Ruhango ukanambuka hano za Gashike za Nyakabungo Kaburima za Gisari za Kibanda hakurya za Cyobe na Cyabana abo bantu bahanganye n'abaparmehutu bavaga mu marangara kinibuka intambara nk'ebyiri yabereye ku Gitega n'ahantu aho ubunguka mu nyigabanira na Ruhango munsi ya Musumba ninde yabereye mu Gatagara aho nahajya kugana Imusambira umugabo warutuye ahantu bita mu Buhondi hano hakurya iyo muri Vunga witwaga Sebushishi yari umuhutu niwe wafashe ihembe ajya ku mpinga yambuye ararivuza abantu bose bazagisari na Kibanda naho hose navugaga aho ngaho ni muri aka gace turimo bose bafata imiheto yabo n'imyambi n'amacumu
baraza bahura n'ab'iwacu iyo ngiyo bajya kurwanya izo ntambara barwanya Parimehutu. Ni ukuvuga abo bantu barwanaga harimo abahutu, harimo abatutsi, harimo abatwa. Ntabwo rero yari intambara y'amoko, ntabwo icyo cy'amoko cyahise gifata bigitangira. 59 habaye imidugararo, abantu bagira ubwoba, ariko duhungira hejuru y'imisozi. Abo utu duce twegereye Akabebya n'Umuhanga, abenshi bahungiye mu misozi y'iwacu niyo yazambuye imisozi yitegeye miremire. Aho ngaho twahungiye, abasigaye mu rugo no kuvuga ngo nabatahirwaga, no kuvuga ko ari abahutu baratekaga bakatuzanira ibyo turya. Ntabwo bari bagacengerwa na ya Mungu yaje kwinjira mu Banyarwanda. Yewe ndetse ubumwe bw'aka karere dutuyemo, iyo mvuga akarere ntimwumve akarere ka Ruhango cyangwa ka Kamonyi, ndajya wenda neshuka ngakoresha amagambo ashobora gutuma abantu babyitiranya. Abantu muri aka gace turimo, muri iyo misozi nahoze mbabwira, wongeyeho ndetse nabo muri Tambwe, nyuma byaje kuvamo amakomine ya Tambwe, ya Ntongwe n'iya Nyamabuye. Ariko muri 60, ubwo ibyo by'intambara navugaga nibyo muri 59, intambara yakumiraga Parimehutu guhera ku Mvuzo ukazagera za Musambira. Iyo ntambara yahereye mu kwezi kwa 11 59, igeza hafi nko mu kwezi kwa 3 kwa 4 kwa 60. Ni nabwo amakomine ya mbere yagiyeho, habayeho komine Mbuye. Buriya batoya bo muri aka karere wenda ntago mubizi. Komine Mbuye yari ahantu hitwa Ivugiza kwa Nyirakigwera. Iyo komine Mbuye yari igizwe n'uduce tumwe twatambwe, twicyaje kuba Tambwe nyuma n'icyaje kuba Ntongwe. Iyi misozi navugaga ya Gisari na Kibanda, ya za Gako, ya za Nyakabungo ka Bulima, yewe ngira ngo naha ngaha hari no muri komine Mbuye muri 60. Ariko iyo komine yaje guseswa. Yaseshwe ite mu 61, hamwe bavuga ngo inkubiri ya demokarasi yabereye Gitarama kuri 28 z'ukwezi kwa mbere 61. Nibwo bahamagaye abajyanama bayo makomine yashyizweho muri 60, bari bageze ku bantu 3200. Babahamagara mu nama Gitarama, bahageze ibyari inama biba ikindi. Bakora ikinamico, bavuga ko bakuyeho umwami, bavuga ko bazanye demokarasi. Nibyo mujya mwumva bavuga ngo ni coup d'etat y'Igitarama. Nyuma yaho rero niho komine Mbuye yavuyeho kubera iki? Kubera ko aka karere, nongeye nkoresha iryo jambo, iyo misozi yose nababwiraga yari ituwe n'abatutsi. Ngira ngo niho hari concentration cyangwa se concentration irenga 95% y'abantu bari bahatuye. Byari ngombwa rero yuko abari bacuze umugambi wo guca ibice mu Banyarwanda bakora uko bashoboye ngo basenye ubwo bumwe bwari muri aka gace turimo. Ubwo rero niho komine Mbuye yashenywe, igice cyayo kimwe cy'imisozi ya za Kangoma, ya za Mayunzwe, za Gitecyuma, ya za Mwendo bayijyana muri Tambwe. Iyi misozi ya hano ya za Gikoma, ya za Ntongwe, ya za imwe ndajya nyibagirwa nyeruka kera, ngo na za Nyabitare kuzo kugeza hano za Nyarugenge, n'epfo Gisari na Kibanda, nabyo byari muri komine Mbuye. Nibwo babizanye muri komine Ntongwe. Icyo gihe igice kimwe cya komine Mbuye cyagiye muri komine Musambira, ikindi kijya muri komine Nyamabuye, ikindi bacyomeka kuri komine Tambwe. Nicyo nakivuze, kwari kugira ngo basenye iyo nucleus, iyo nwayo y'Imbuye. Baravuga ngo Imbuye ni mu Barunari. Ngo yewe nta naraderi, hari n'indirimbo bajyaga baririmba icyo gihe
ngo amayaga ngo Induga n'amayaga ngo nta barunari ngo yewe ngo nta naraderi nibura urimo. Kubera iki? Kubera ko raderi ryari ishyaka naryo ryabagamo abatutsi n'abahutu, ariko wabonaga basa naho bafitanye umugambi n'abakoroni b'icyo gihe, ku buryo wasangaga abandi babishije. Iyo nkubiri rero y'amashyaka yaratandukanye ibitekerezo, yenda nayo umuntu yavugaho gatoya. Aporosoma niyo yazaga ku murongo wa mbere w'ubuhezanguni. Ubuhezanguni bushyira imbere ingoma y'abahutu gusa, atifuza ko hari n'umututsi waba muri iki gihugu. Hakurikiragaho Parmehutu yabishyiragamo ubwenge, yabicishaga mu nzego z'abapadiri bariho icyo gihe. Ngo muribuka muri za 1962 abakurikira amateka y'u Rwanda bavuga hariya mu Bunyambiriri, umupadiri wari uhari w'umuzungu witwaga Rufigi, bamaze kwica abatutsi 20,000. Rufigi niwe wavuze ngo kwica umututsi si icyaha. Iryavugwaga n'umunyadini rero icyo gihe, cyane cyane n'umupadiri, cyabaga ari itegeko. Ayo mashyaka rero ntabwo yigize yinjira muri aka gace cyane. Aka gace kabagamo ishyaka rya runari n'ishyaka rya Parmehutu. Aporosoma yo ntiyashoboraga no kuhagera. Bityo rero muri 1962 na muri 1961 nyuma ya nkubiri bise ngo ni ya demokarasi, barongera basubira mu turere bagenda badukatakata badukira hirya no hino. Nibwo bwa mbere ubwo bumwe bwabaga muri aka karere, nibwo bwa mbere bwasandajwe. Ariko abanyanduga, abanyamayaga, aho hantu mvuga, iyo mvuga Induga n'amayaga ndavuga umugezi witwa Akabebya n'Urumanza n'Umuhanga, biri hirya ahangaha nibyo byagabanyaga gusa. Ubundi bari abantu bamwe, bari abantu bafite mentality imwe, abahutu n'abatutsi. Iyo myaka mvuga ntabwo rwose bari batandukanye cyane. Ariko rero buhoro buhoro noneho batangira gucengeza mu bantu bwabo, kwa kuba badasa, kwa kuba batari bamwe. Ariko haba no kubikora mu buryo navuga buri mu ubwenge bwinshi cyane. Muri 1959 haje icyo bitaga umusangiro. Umusangiro abahutu biraraga mu nka z'abatutsi ku musozi zirisha, bagatoranyamo inziza bakazitsindaho, bakagabana inyama. Nta wavugaga, nta wabahanaga. Ibyo ngo bikwitwa umusangiro. Yewe hari n'umuntu wigeze gushyiraho ishyaka hariya mu Ruhango. Uwo muntu nagerageje kumukurikirana, izina rye riranyisobye, ariko yashyizeho ishyaka bitaga ngo Nanga Banshura. Nanga Banshura cyari ishyaka rishingiye ku cyo bitaga ngo redistribution des richesses, kongera gusaranganya umutungo. Kuko inka z'abatutsi zitwaga umutungo w'igihugu. Ibyabo umuntu atunze ku giti cye bikaba iby'abantu bose, bikaba byaragombaga gusaranganywa. Uwo muntu yashyizeho iryo shyaka ryitwaga Nanga Banshura. Abakuru muri ahangaha murabizi. Ubwo buryo rero bwo guca abantu mu ibice, cyane cyane ukoresheje gufata wenda bari bafite bikeya ukabashora mu by'abandi, ukababwira uti ngewe nzabakigira ikibaba ntawe uzabakurikirana. Ibyo byagize ingaruka zikomeye cyane, cyane cyane kuri bwa bumwe nababwiraga bw'abantu baratuye iki gice. Ubwo bumwe nyamara ubwo wumva ubwo bwari bunashingiye no ku buryo bagabanaga n'uwo mutungo. Nta mututsi w'inaha wabaga ataragabiye abahutu nibura 10. Nta muhutu w'inaha ngaha wari ukize wabaga ataragabiranye n'umututsi. Barashyingiranaga, barabyaranaga mu mandwa cyangwa se mu batisimu, aho ubutisimu buziye. Yewe mugabo nanavuge abana byaranye mu mandwa ne nabo banagiranye akamaro kurenza ababyaranye mu butisimu. Bagiye barwana ku bandi, n'uyu munsi igero ndazifite nazibabwira n'amazina nayababwira. Ababandishije abandi, abahutu barwanye ku batutsi ntibagira icyo. Birahari, ni ibintu bihari ku misozi
iwacu. Ubwo rero iyo nkubiri yo kurwana abanyamarangara barwana n'abanyanduga n'abanyamayaga yaje guhagarara bigeze muri 62. Yahagarara ite? Yahagarikwe nuko aribwo batangiye gukeba amasambu, ibyo bitaga gukeba amasambu. Inahangaha hose mureba hari inzuri z'inka gusa, buri muntu akaragira hashaka aho abashije kugera. Ntawakomaga undi, ntawabwira undi ngo widagirira ku muvuvuriro w'umurima. Yewe n'imirima yari mike icyo gihe. Inaha cyari igihugu cy'ubworozi, cyari igihugu cy'amayaga, kirimo amashyamba, kirimo ibihuru, inka zarishaga zikiragira zikicyura. 62 rero bakeba amasambu. Bakebye amasambu nibwo ibintu byakomeye, kuko icyo gihe bafataga isambu, umuntu wari ufite nk'isambu ya hegitari 30 ubundi batangiye bagabanyamo kabiri, bigeze aho bagabanyamo 4. Noneho ahandi bakatuza bavuye mu nkiga za ruguriyo, abavuye Budaha, abavuye mu Ngororero, abavuye za Nyabikenke muri Gitarama, nabo twabitaga abakiga. Nibwo bwa mbere muri utu duce turimo hatangiye ku umuntu ntiyongeye kugira ubwinyagambure mu isambu ye, bakaba bayigabanyije. Wavuga rero niho bakavuga bati vuga uvuye aho. 62. 63 niho habaye noneho intambara ya Karunduru. Iyo ngiyo rero yatumye abantu benshi cyane bo muri aka gace, bamwe bahungira za Burundi, yewe banahungira na za Bugesera. Icyo gihe barahahungiraga. Natwe iwacu twavuye Imbuye duhungira Rukumberi, tugerayo inka nk'ijana data yari afite, hasigaye nka 20, arakimirana aragaruka, natwe twaje kugaruka nyuma. 63 rero yasanze noneho bwa bumwe bwarasenyutse neza, birahubuka. Noneho hatangira kuvuga umuhutu n'umututsi muri aka gace dutuyemo. Hatangira noneho no kwibuka za mvugo zavugwaga ahandi muri aka gace tutari tuzi neza, tutari zakaducengera neza. 63 niho rwose inahangaha ubumwe noneho bwarundutse neza. 62 hajemo ibyo bibazo bijyanye n'ubukungu, bijyanye n'amasambu, bijyanye n'iki bihuhura noneho na kariho. 63 abaribwo noneho natwe tumera nk'abandi, aya mayaga turimo n'induga hakurya aho, natwe tumera nk'abandi, dutora iyo mvugo. Ariko munyemerere ngemera nk'aya nkuru y'abana ngo isubira inyuma. Ndibuka muri 59 nko mu kwezi kwa 12 nibwo bwa mbere nabonye indege yitwa Kajugujugu. Kajugujugu yazanye impapuro yagendaga ijugunya ahangaha hose, impapuro zo kwamagana umwami, zo gushyigikira Parmehutu. Yari twawe n'umuzungu ngo bitaga Bwana Rusi, sinzi ubwoko bwe, sinzi igihugu akomokamo. Iyo ndege ya Kajugujugu yasanze abantu mu bice bya Muhanga, ruguru y'ingiyi na za Gikoma, no mu Rugondo rwatambwe, no muri iriya misozi ya za Mayunzwe, bahuriye Imwendo, ahantu tw'Imwendo hari hakurya haruguru ya Vunga. Indege icyo gihe ngo bayitaga Gatemantoki, iramanuka igeze hasi, twayirebaga turi ku gasozi ko hakurya. Igeze hasi, niba ari umuzungu, niba ari abo bari kumwe, icyo nagiye kubona nkabona abantu bararyama. Ngiye nkagira ngo n'ugutinya indege bituma baryama, ariko hari n'urusaku rwinshi cyane. Indege yongera isubira hejuru iragenda, twumva bavugije induru ngo abantu ngo indege irabamaze. Nibwo nabonye bwa mbere umuntu wapfuye. Narambutse ndi umwana njya kureba, nsanga abantu imirambo myinshi cyane y'abantu barenga nk'ijana na ya ndege yabamishemo amasasu. Kubera iki? Kuko ngo bari bazi yuko ari runari irimo kwiyorganiza wije gutera mu Maranda.
ubwo ni ya periode nababwiraga inahangaha ubumwe bwari bukiriho. Nongeye kubona iyo ndege muri 63 sinzi ko ari yayindi ariko ni mwene wayo nanone izanye impapuro yagendaga inyanyagiza ivuga zagendaga zamamaza Parmehutu itwawe n'umuzungu ndabyibuka. Bivuga rero ngo wa muzungu n'aya macakubiri yari yarabibye yarakurikiranye 62 twitwa ko tubonye ubwigenge. Umuzungu we ntabwo yigeze yemera ko nubwo bwigenge rero ko ari nawe wabuduhaga yarazi ubwo yaduhaye ko bugangana, ariko we yarakomeze akorera muri institutions zariho, akorera mu buryo bwo kuyobora igihugu bwariho, akomeza gucengeza ya matwara y'amacakubiri mu bantu. Ubwo nkomeje ndaza gutera intambwe noneho cyane ariko aho naringereje nagira ngo nonyine bibutse ikintu kimwe cy'ukubumwe bw'abanyanduga n'abanyamayaga bwashenywe n'ayo mateka, kandi ni amateka ya vuba si n'amateka ya kera. Bwashenywe n'inda nini, bwashenywe n'ibyo bitaga umusangiro, bwasenywe no gushaka kurya iby'abandi n'ibindi n'ahandi hose mu Rwanda niko byagenze. Ariko noneho biko dukomeje ingoma ya Kayibanda yarangiye nta munyanduga uvuga, nta munyamayaga ushobora kuvuga. Nahoze nsetsa abo twari kumwe mbabwira ntangaha aka gace turimo kuhava ukagenda ukagera iyo ngiyi iwacu Imbuye hakurya hariya muri kilometero nk'eshanu cyangwa enye, ngira ngo ni umuntu wa gatatu wahavuye njya kwiga mu ishuri ryisumbuye. Nkanabwira abantu nagiye kwiga mu ishuri ryisumbuye kuva isi yaremwa ndi umuntu wa gatatu wavuye hano muri aka gace turimo. Ejo bundi sinzabona nyuze ku nzira mpasanga agashuri hariya muri Nyarubaka hariya mu Kigusa, mpasanga agashuri njya kuganiriza abana b'ishuri, sanga hari abana 1,200 biga mu ishuri rya sogonderi. Ndavuga nti ibihe bindi nimujye mureka ibihe bitwigisha amateka. Ubwo rero iyo myaka yose twamaze kugeza 73 Habyarimana akuraho Kayibanda, nta kintu kigeze gikorwa ahangaha mureba, nta nabusa, nta namba. Habaga akazu ka Leteri, hakaba utuzu nka 2 cyangwa 3 hariya kuri kara gasozi ka Nyarugenge, ngira ngo niko aka kari hejuru y'agasenta ahantu twayaga tuza mu isoko badutumye kugura igikwasi cyangwa kugura ikibiriti. Nicyo cyari gihari, nta kintu. Urumva nta muntu wavaga ahangaha ikinazi ngo avuge ngo agiye kwiga wenda mu by'Imana cyangwa Inyanza cyangwa hari ahantu hafungiranye, hari aho ngaho hari utwo ducika cumu tw'udututsi duke twagiye dusigara, abandi barohoshye barambutse Akanyaru iyo ngiyo barataye ibyabo byarahawe abandi. Reka tunavuge babandi Karoli yavugaga bahangaha ni aka gasozi kitwa Kabugufi ya Gisari, Nyagahama. Bariya baje hano kubera iki? Bariya baje hano kugira ngo babambire 73 babirukanye iwabo, babanje kubashyira mu nkambi hariya twayaga tujya kubareba. Bukeye buhoro bagenda babaha amasambu. Ayo masambu yavaga he? Amenshi yari y'abatutsi bari barahuze, babagabanya ayo masambu barabatuza, abaturage babaha n'indangamuntu n'ibiki byose. Iyi fenomene ntabwo tujya tuyibuka. Ibyo Karoli basabaga buriya bifite icyari kibishyigikiye. Abantu baraje batuzwa mu nkambi, barangije bahabwa amasambu, barahinga, barabyara, bararongora. Noneho dutegereza ko igihe kigera wa mugani kugira ngo bakore akazi. Ibi byabaye henshi, byabaye no hakurya hangahe Ingenda. Hakurya Ingenda n'uyu munsi haracyari ikibazo cyabo bantu bagarutse nyuma ya jenoside, nanone barasize bakoze ibara. Aho abadabonye babashinja ngo bagire bati turi Abanyarwanda.
ariko biza kugaragara ko abo bantu bari abarundi bahawe ibyangombwa by'ubunyarwanda. ngira ngo nyakubahwa minisita, icyo kibazo nacyo ni kimwe mu bikwiye gukurikirana. Abarundi bahawe ibyangombwa by'ubunyarwanda batujwe ku mpamvu zizwi z'amateka y'iki gihugu, bagahabwa ibyangombwa by'ubunyarwanda, uyu munsi bakaba babigenderaho nyuma y'ibara bakoze nk'iringiri Karori yatubwiraga. Ariko byo ngira ngo birazwi, birasobanutse, na nyakubahwa minisita ntabwo nakwirirwa mbitindaho, namwe murabizi mugomba gukora ibyangombwa kugira ngo ibyo bikosore. Urumva rero 73 noneho n'aba bandi bamwe binkirira hato nk'agafuko mu mutsima, nabo baje kubagota, babagoteye hamwe. Byari byoroshye rero guhuza, gushyira hamwe izo mbagara bakazitwikanye, n'abatwitsi bari bahari. Natera intambwe 90 abanyarwanda barahaguruka baharanira uburenganzira bwabo, banga kumvikana kubw'ineza. Noneho nabo bati na nyina wundi abyara umuhungu, noneho baza kubw'inabi. Rero ibyo byagize ingaruka nanone hano muri aka gace. Ahangaha abanyamayaga, abanyanduga, ni abatutsi bashyigikiye inkotanyi, bose ni inkotanyi. Nanone barongera birara mu bantu. Abatutsi bagize muri aka gace, bagize nagira mu mwihariko wabo, nuko uko bagendaga bicwa, uko bagendaga batotezwa, uko bagendaga babuzwa epfo na ruguru, ahubwo bo barakomezaga bakiyongera, bakabona benshi. Ukajya kumva ko kwa kanaka bacyuje ubukwe, kwa kanaka babyaye, kwa kanaka bashyingiye. Ukajya kubona abantu barongeye bariremye nyuma y'imyaka yewe yagendaga igaruka 10 bakongera bakica. Ngira ngo rero burya nta bapfira gushira koko. 90 umusaza data wambyaraga iyo kumbwira ati jewe nababajwe n'ikintu kimwe, ati kandi cyoroshye, ati sinababajwe n'abantu bapfuye ngo bimbabaze by'indenga kamere, ati nababajwe n'ubucucu bw'abantu. 90 mu kwezi kwa inkotanyi zateye mu kwezi kwa 10 tariki ya mbere, nko mu matariki 15 nkaho ngaho bakwira iwacu ahangaha hose, bagenda basaka ahantu hose ngo bashaka amasasu y'inkotanyi zagiye zihisha. Musaza basanga yihishirije urwago rwe, agiye kwarura, umuntu ari kubita igihosho, ikibindi kirameneka, urwago rurameneka, ngo arashakamo amasasu ngo umuhungu we yamwoherereje. Ati jewe nababajwe n'ubucucu bw'abantu, maze uwahisha amasasu yahisha mu rwago rwe yihishirije. Urumva, ni ukuvuga ngo hari n'ibyo ngibyo mujye mureka tunabivuge, nabyo byari mu bucucu. Ariko rero ku rundi ruhande wanareba ugasanga atari n'ubucucu. Abantu wamaze kwerekana ko ari inzoka, wamaze kwerekana ko atari abantu, wamaze kwerekana ko bafite ukwabo bateye, biranashoboka koko ko nabyo wabikora kugira ngo werekane ko abantu bateye kwa kundi. Ngero simbifata nk'ubucucu, nahoraga mbijyaho impaka na data, ntabwo mbifata nk'ubucucu, ahubwo bwari uburyo bwo kongera kudehumanizinga abantu, kwerekana ko ari ibigoryi kugira naho babika amasasu mu rwawo. Icyo cyari kigambiriwe. Urumva rero gukoresha ubwo buryo bwose bwo kugira ngo abantu bahindure ibintu bitari abantu, ibintu bitabyi. Hanyuma ariko kandi icyo napfaga nabyo bugacu ukagenda ukabasaba, ni mu murwago mwahishije, ni mu nkamira amata y'umwana warwaye bwaki, nimugire gute? Kandi warangiza ugasubira inyuma uti n'inzoka, ni ibicibwa, ni inyenzi, ni vermine, ni amazina yose ushaka. Ibyo rero mu by'ukuri birangiza naho noneho nagura nkabivana cyane muri aka karere. Ibyo navuze byo
byari by'icyo gihe, byari iby'ubwo bumwe twagiraga, byari uburyo bwasenyutse, byari n'uburyo abantu babyemeye bakabyemera, abantu twabanaga, abantu twari tumaranye, yewe ndetse twanagize n'ingamba twagiye turwana dufatanije, bakagira noneho aho bahindukira, ariko byose byatewe n'inda, iyo mpamvu nayo nayibabwiye. Ubwo rero hano akaho kari kashobotse, wa mushibuka nababwiye w'abatutsi bagendaga basigara ari bake, ejo bakiyongera, ejo bundi bakiyongera. Jenoside yabaye aha ngaha hari abatutsi benshi, aha ngaha mu Mayaga hari abatutsi benshi, mu Nduga hakurya aho ngaho hari abatutsi benshi. Mubonye aho tuvuye hariya, uko yuko nanone ko n'ahangaha habaye inzira yabagendaga bahunga bava no hakurya aho ngaho za Bugesera n'iki, nabo bakaza bakongera umubare. Ariko wasobanura ute ko ahangaha hari ibihumbi 60, muri rwa Rwobo mwavugaga hakabamo 50, Imbuye hakabamo ibihumbi 10, mu Ruhango hakabamo ibindi 15, mu Kabagari hakabamo ibindi 100 nahoze ndimo mvuga. Nahoze ndimo mvuga nganira na meya, rwose muzagerageze mukorere census y'abatutsi bose bapfuye muri Ruhango, tuzamenye nuko bangana. Hari imibare y'ifatizo iriho, hari census yakozwe ku rwego rwa Minaloc, iriya abantu bayimprovinga. Noneho aka karere koko tukavuga ngo abatutsi baguye muri aka karere dore umubare wabo, dore uko bangana. Abo batutsi baguye muri aka karere ka Ruhango nimujya kureba muzasanga nibura 2/3 ari abaguye aha muri iki gice turimo, mu Mayaga hano no mu Nduga hakurya yabo. Abandi rwose hirya no hino uteragije ukazasanga ari nk'icya 3. Ibi rero nabyo bifite icyo bitwigisha, nuko mu duce tumwe two mu Rwanda hari ahantu hagiye hasigara abatutsi kubera gahenge bagiye bagira mu bihe runaka, birimo icyo gihe twamaze cy'imyaka hafi 3 tutarabibwamo amacakubiri muri aka gace turimo. Ahandi nanone urumva ko harimo nk'ikintu navuga nko cy'ubwihanganirane, ariko noneho hakazamo external factors, abantu baturutse hanze kugira ngo barusheho kuvuruga hahandi twari dushingiye bwa buryo bwo kubana. So igihe rero cya jenoside noneho kibaye ahangaha, ibyahabaye byo n'ibindi turi bugire n'ababitubwira babidusobanurira. Ariko uko byabaye aha niko byabaye hakurya aho ngaho Induga, niko byabaye ukomeza ruguru y'ingiyi bigenda bijya na za Kabagari, ariko cyane cyane hano haba transit. Furere watubwira ukuntu abantu babaga hano, bamwe bashakaga kujya mu nzira za Ruhango, abandi bakajya Kabgayi. Abo bajyaga Kabgayi banyuraga ku irembo iwacu. Hari n'abantu yewe benshi twagiye dutoragura bagendaga bicwa iyo migenda muri izo nzira, tubashyingura mu rwibutso dufite i Nyakarekare. Rwose twaravuze ngo abantu bino baba hari uburyo wenda batekereza ko abantu babo baba baraguye muri ibyo bice, bazaza tugafatanya tukibukiranya. Hari abantu twagiye twandika mu bitabo, tukandika ngo umwana witwaga Bebe na nyina, umuntu witwaga Kanaka n'umwana we bitaga Fifi. Ibyo nabyo byafasha abantu bamwe kugira ngo babe babona abantu babo babibuke, bafite naho babo babibukira. Nibibe koko ibya ya miryango yazimye burundu, utanafite naho ushakira n'uwawe wabuze. Kugira ngo ibyo nabyo byabufasha mu rwego rwo gukira ku mutima. Bano muri hano rero amateka y'aya Mayaga turimo na Nduga hakurya aha n'amarangara, mwumva uko twahanganye aya macakubira akigaragaza mu mizo ya mbere. Ni amateka umuntu yavuga umwanya munini. Nanze kwirirwa njya mu mateka ya vuba ahangaha, kuko cyane cyane dufite abari buze ko yatubwira mu buryo burushijeho kuba bwuzuye neza.
nagerageje kubivuga mbica hejuru, ariko ndagira ngo yewe mpinira aha ngaha nsaba ngo bantu muri hano murakomere ku bumwe bw'abanyarwanda, murakomere ku bumwe bw'abanyarwanda. Abanyarwanda ntabwo twabayeho tumarana twica, bamwe bicwa abandi babica urubozo, abandi babicira kubamaraho no kubarimbura. Twagize igihe twabanaga tukagira uburyo tubana, nta nubwo yewe ari no mu bworoherane, twabanaga mu buryo busesuye. Ndasaba ngo buri muntu wese akorere kugira ngo icyo gihe cyo kubana abantu nta ubangamiye undi kizagaruke, kandi ngira ngo cyaranagarutse. Ahubwo dukorere ku buryo twagishyiramo imbaraga kugira ngo buri wese yubahe undi, yubahe uburenganzira bwe bwo kubaho. Abana baririmbaga hano bavugaga ngo kubaho ni inshingano. Ni inshingano koko. Kubaho ntabwo ari uburenganzira gusa, ni n'inshingano. Inshingano yacu abarokotse, abari aha ngaha mwese, uwahizwe akaba afite ubuzima uyu munsi ahagaze, uwakoze akazi gakomeye ko kugira ngo arokore abanyarwanda. Naho nashakaga kugira ngo narangirize. Uwakoze ako kazi yumve ko abishimirwa ku buryo bw'intangarugero, abishimirwa ku buryo busesuye. Hanyuma akomeza dufashe kugira ngo dukomeze tubeho, kuko ni inshingano ye, ni inshingano yacu natwe kugira ngo tubeho. Bacitse ku icumu, nyakubahwa perezida wacu yaravuze mu ijambo yavuze umwaka ushize ubwo twibukaga ku nshuro ya 20. Yaravuze ati abacitse ku icumu mwishyuye ikiguzi gikomeye cyane, aho mwasabwaga kugira ngo mwihanganire mubane n'ababici. Ni ikiguzi gikomeye cyane, ni igikorwa cy'indengakamere, ariko mwarabyemeye nk'abanyarwanda, mwemera kubaka igihugu, mubana nabo babiciye, babyemeye bagasaba imbabazi. Ni ukuri murabishimirwa, singiye ubibashimira, uwabashimiye yarabibabwiye, kandi namwe mujye mubifata nk'ishema rikomeye, uyu musanzu mutanga wo kubaka iki gihugu cyacu. Ngira ngo ni nabo tuzashingiraho tuvuga ya nteruro duhora dusubiramo, nubwo tubisubira muri rimwe na rimwe ukavuga utari ku bundi aho bizakunda. Ya yindi ivuga ngo ntibizongere kubaho, never again. Ni mwebwe musingi w'iyo nteruro yuko bitazongera kubaho, ariko n'abandi barabareba, barabashinzwe, bagomba gukora kugira ngo ntibyongere kubaho koko. Hanyuma rero ngabo mwabohoye iki gihugu cyacu, ni ukuri nimwe inkingi twegamiye. Tuzi ko igihe cyose muriho ibyabaye bitazongera kuba. Tuzi ko uburyo mwabihagaritse nta mikoro make, ubu none nta mikoro arahari. Umugabo w'ikirenga ahora bidusubiriramo atubwira ati burya si buno koko. Ubu none izo mbaraga zirahari kandi tuzifitiye icyizere. Reka rero bavandimwe, ngewe mpinira ijambo ryanjye aha ngaha, mvuga nti nimukomere, nimwihangane. Kubaho ni inshingano, kandi ibyangombwa byose birahari kugira ngo tubeho.